Murakaza neza kuri Igihe, aho tuganira ku buzima bw'umuntu tugamije kugeza ku bantu benshi bashoboka ubumenyi bushobora kubafasha kubungabunga, gusigasira hamwe no kurinda ubuzima bwabo dukoresheje ibyo siyanse n'ubushakashatsi bitwereka. Njye nitwa Prince, nkaba ndi umunyeshuri wimenyereza umwuga w'ubuganga muri University y'u Rwanda. Uno munsi ngira ngo tuganire ku kintu bita imyuna, cyangwa mu cyongereza ibyo bita Epistaxis. Ubundi imyuna twese dusanzwe tuyibona kujya kubona ukabona umuntu agize gutya, yaje kwikorera ibye bisanzwe, yaje mu buzima busanzwe ayisava amaraso mu mazuru. Ubundi buriya ariya amaraso aturuka hehe? Buriya hano imbere ku zuru, hano imbere tubona gutya, hano hafi hejuru haba udutsi tw'amaraso duhuriramo n'ama ariteri cyangwa imiyoboro y'amaraso aba avuye ku mutima hano kure. Iyo miyoboro iraza igahurira muri utwo dutsi dutoya tuba turi imbere hano ku zuru mo imbere, ubundi tugakora udutsi twinshi dutoya bakaba batwita kesobage plexus, cyangwa abandi bakatwita little area. Utwo dutsi rero tuba turi hano imbere, ubundi mu dutsi tworoshye cyane dushobora guturika igihe icyo ari cyo cyose, anytime, bitewe n'ibintu byinshi bitandukanye tuza kuvugaho. Ubundi rero ayo maraso niho aturuka, turaturika utwo dutsi, ubundi umuntu ukabona arava nyine imyuna. Ibyo babyita anterior epistaxis cyangwa imyuna y'imbere, turamutse tugerageje kubishyira mu Kinyarwanda. Ubundi hari n'ubwo imyuna iza iturutse inyuma, noneho umuzuru atari hano imbere, wane izuru reka ari nini hano hejuru mo imbere naho harimo umwanya munini buriya, noneho mo imbere naho harimo utundi dutsi tuba twahuriweho n'imiyoboro y'amaraso, naho akaba ari plexus nayo bita woodruff plexus, cyangwa ibyo twakwita posterior epistaxis, cyangwa mu Kinyarwanda tugerageje gushyira mu Kinyarwanda ubwo yaba ari imyuna noneho y'inyuma, noneho ubwo yaba ari imyuna cyangwa amaraso. Igihe amaraso yaturutse inyuma tukabyita nyine posterior epistaxis. Urumva hari ahantu habiri imyuna ishobora guturuka, hamwe ni hano hafi, hano hejuru tubona gutya, ahandi ni hano inyuma tutabasha kubona n'amaso gutya urebeye hanze. Sasa rero imyuna ubundi iterwa n'iki? Hari ibintu bishobora gutuma utwo dutsi twose mbabwiye, twaba tw'imbere cyangwa tw'inyuma, bishobora guturika. Dushobora guturika bitewe n'impamvu zikurikira ngiye kuvuga. Iya mbere ni hypertension cyangwa umuvuduko w'amaraso. Urumva amaraso niba ari kwirukanka afite imbaraga nyinshi cyangwa pressure nyinshi, ari gusunika kuri utwo dutsi dutoya kandi tuba tworoshye cyane, turi fragile, utwo dutsi hari igihe duturika. None iyo duturitse amaraso nyine ahita asohoka, umuntu akabona avuye mu mubiri. Ubwo umuvuduko w'amaraso nicyo cya mbere. Ikindi ni trauma, cyangwa ikintu cyose gishobora gukomeretsa utwo dutsi dutoya, kubera ko tworoshye, cyane cyane nko ku bana cyangwa n'abandi bantu bakuru birashoboka nabyo. Hari igihe akantu umuntu ashobora kugutera ingumi, ushobora gukubita amazuru hasi, ibintu bishobora gukomeretsa izuru cyangwa utwo dutsi ni byinshi cyane. Hari n'igihe n'umwana ashobora kugira allergie bisanzwe, kwa kundi umwana aba afite ikintu kimutera allergie, yaba ari ubukonje cyangwa amadasti, ibintu bituma yitsamura agapfuna cyane byonyine nabyo bishobora guturitsa utwo tuntu, nayo ni a form of trauma. No kuba byonyine umwana ashobora gufata amazuru ye akazajya yakuba cyane kubera ko ari kumurya, wenda afite amallergie namwe mu byumba, iyo nayo ni trauma ishobora gutuma utwo dutsi twose dutoya dushobora guturika, ubundi umwana akagira imyuna. Ikindi twavuga cyatera imyuna nacyo ni indwara. Hari indwara z'amaraso abantu barwara zitwa coagulopathies. Bamwe na bamwe ugasanga umuntu arwaye indwara y'amaraso, iyo akomeretse amaraso ntabwo ajya avura ngo igisebe cy'ifumbire, agakomeza akavirirana.
izo ndwara bazita coagulopathies, zibaho ni nyinshi cyane, ariko noneho iyo uzifite urumva uba ufite iyo risque y'uko imitsi yawe ishobora kuvirirana nubwo yaba itakomeretse. Imitsi yawe ukagira gutya ukavirirana, icyo bita to bleed in the mucosa, nabyo nyine ukajya kubona ukabona umuntu araviriranye igihe kirekire, muzi ikibitera, nta kintu cya ibyo twavuze mbere ntabyo afite, wacekinga ugasanga umuntu afite izo coagulopathies, indwara z'amaraso zituma amaraso atavura, noneho ugasanga nibyo biri gutera iyo myuna ye nayo. Ikindi twavuga gishobora gutera imyuna, hari ibyo bita tumors. Tumors ni twavuga ko ari nk'ibibyimba, ariko ibibyimba biratandukanye. Hari ibibyimba bisanzwe bidashobora kukuviramo indi ndwara, ariko hari n'ibibyimba biba bikanganye ukuntu bishobora kuba birimo icyo bita malignancies cyangwa amakanseri. Ibibyimba by'amakanseri nabyo buriya na hano mu mazuru habamo amakanseri, umuntu wari wese ashobora kugiramo kanseri, akazanamo ako kabyimba karimo kanseri, ubundi kakazajya gatuma utwo dutsi duturika tukavirirana, nyine umuntu akagira imyuna. Ubundi iyo kanseri nayo ubwayo, hari amakanseri ableedinga yo ubwayo, niba ari agatiyo ufite akazajya avirirana. Ubundi nubwo twarekeraho, nubwo hari n'izindi koze nyinshi zishobora gutera imyuna, ariko ibyo ni byo by'ingenzi twamenye. Noneho iyo umuntu agize imyuna, niba ndi nko mu rugo, niba umuntu agize imyuna nakora iki? Niba mbonye mugenzi wanjye agize imyuna igihe kikaba kirekire cyane, nabikoraho iki? Aho naba ndi hose, nubwo twaba turi mu ishuri tutegereye ibitaro, wenda nubwo twaba twagiye no mu kazi kacu tutegereye ibitaro ngo tuhite tubona abaganga badufasha, twabikoraho iki? Ubundi hari imyizerere mibi abantu bamwe bafite yuko niba agize imyuna agomba kurarama gutya kugira ngo amaraso ngasubire, ariko biriya ntabwo ari byo. Ubundi icyo gihe uba utumye agiye gusa nkaho amira amaraso ye, kuko amaraso ahita amanuka mu mazuru, akamanuka no mu muhogo, akaba yayamira n'ikibazo, ariko nta mpamvu yo kumira amaraso. Ubundi iyo umuntu yagize imyuna ushobora kumureka akamera gutya, ntabwo aba agomba kumera gutya. Mureke arebe imbere gutya, ase nkaho ayareka asohoke. Ariko noneho ubundi igihe cyose umuntu ari kubleedinga, iyo ubonye aho ari kubleedinga, igihe cyose umuntu ari kuvirirana amaraso, iyo ubonye aho ari kuvirirana ukaba ushaka kumufasha, ubundi you apply pressure. Ubundi igihe cyose umuntu nubwo wahura n'umuntu ufite accident tukabona arimo aravirirana amaraso, arimo arataruka, ubundi hari igihe ufata nk'akantu gasa neza ugakandaho, ugafataho neza kabisa aho hantu ari kuvirirana, ubundi ukagerageza kureba uburyo adatakaza amaraso menshi, kubera ko buriya gutakaza amaraso ntabwo ari ikintu cyiza. It's never a good thing. So n'aha rero muri Epistaxis cyangwa mu myuna, biba byiza iyo ubonye ari kuvirirana nk'uko, akaba ari imyuna iri anterior Epistaxis cyangwa imyuna y'imbere nk'uko nabivuze hano, witwa dutsi turi hano imbere, ushobora gufata izuru gutya, ubundi ugakanda utu dutsi twaha gutya, ugakanda ukagumishaho rwose nta kibazo, ugashyiramo akabaraga, ugafata bye. Iyo ufashe gutyo ukafata gutyo nyine hano ku zuru, nubwo wakanda gutya ukagumishaho iminota 15 kugeza kuri 20. Ubundi utwo dutsi, iyo umuntu adafite ibindi bibazo by'amaraso byatuma wenda amaraso atabasha kuvura, ubundi umuntu utwo dutsi dushobora gukomeza kongera tugafatana, tukiyegeranya, tukareka kuvirira. Urumva ubonye avuye ufasheho gutya, wahise areba imbere, ufasheho gutya iminota 15 cyangwa 20. Ubundi iyo ufasheho ariko ukabona aracyableedinga cyane, amaraso aracyasohoka ari menshi mu mazuru,
cyangwa mu kanwa. Icyo gihe noneho ushobora gutekereza yuko imyuna ishobora kuba iri guturuka handi inyuma, imyuna y'inyuma handi hejuru mu zuba utabasha kubona wowe. Noneho ubundi kubera ko aho inyuma nyine y'izuru, kubera ko izuru buri inyuma yaryo rifatanye n'umuhogo n'inyuma y'akanwa, buriya niyo mwasamuye, iyo yasamye ushobora kureba inyuma mu muhogo ukabona yuko harimo amaraso. Iyo ubonye harimo amaraso menshi inyuma mu muhogo utekereza yuko amaraso noneho y'iyo myuna ishobora kuba iri guturuka inyuma. Hari abantu bava imyuna iri serious ku buryo rwose ashobora gutakaza n'amaraso n'igice cya litiro cy'amaraso, kandi ubundi gutakaza amaraso byonyine nubwo nushaka uzacekinge ku bantu batanga amaraso byonyine, kwa kundi baragukuramo dutanga amaraso tugira ngo dufashe bagenzi bacu bazayakenera. Ubundi n'iyo bagukuyemo amaraso hari usanga nk'abantu bamwe bagize isereri, abandi bakarwara umutwe. Nyine gutakaza amaraso ntabwo ari ikintu cyiza, ariko urumva nyine imyuna nayo iza mu buryo butandukanye ku bantu batandukanye. Noneho icyo dukeneye kumenya ni uko imyuna ifite aho hantu habiri ho guturuka bishoboka. Ushobora no kuyifata gutya ukabona ntabwo iri guhagarara, ugatekereza ko ari inyuma nyine ari ya posterior epistaxis umuntu yagize. Sasa iyo idahagaze, ubundi mu by'ukuri iyo umuntu ari kuvirirana nk'uko nyine tuvuge uri mu rugo, ibyo byose ndimo ndababwira mu rugo, urimo uragerageza kumufasha ngo urebe ko byahagarara, ugashyiraho kwa kundi pressure byose nabwiye bikanga. Ubundi wagombye gufata nk'akantu k'akabase umuntu ayo maraso akayaviriramo ku buryo nibiza kuba ngombwa yuko muza kumujyana kwa muganga baza kureba bakestimatinga bakamenya amaraso uwo muntu yatakaje, kubera ko iyo yatakaje menshi cyane hari n'igihe byagera kuri level yuko uwo muntu noneho baza kumukorera icyo bita transfusion cyangwa bakamuha amaraso igihe yabyemeye yuko yayahabwa, kubera ko icyo gihe nyine aba yakeneye birumvikana nyine, ariko ntabwo ari buri gihe bayatanga. Noneho ikintu wenda twamenya ni uko iyo byanze nk'uko washyizeho pressure gutyo bikanga, ubundi hari abantu noneho bahita bamusukaho amazi mu mutwe kugira ngo bagabanye wenda icyo nakwita wenda nka tension y'amaraso, mbese umutwe ugerageze gukonja, stress igabanuke, kuko buriya nayo na stress nayo yongera tension cyangwa yongera umuvuduko w'amaraso, kandi umuvuduko w'amaraso nawo nk'uko ushobora gutera n'ibindi bibazo byinshi birimo n'amastroke, ushobora no gutera nyine n'ino myuna nk'uko twabivuze mbere. Urumva ako kumusukaho amazi mu mutwe nibyo rwose ntabwo ari ikintu kibi, kubera ko buri bushakashatsi na siyansi bivuga yuko niyo ufashe ice cyangwa urubura, iyo ufite urubura cyangwa akabarafu ko muri firigo uramutse ubashije kukabona ufite access, ushobora kugafata ugashyira mu kantu, ugashyira hano ku ijosi inyuma kwa kundi ameze wanafasheho gutya, noneho warangiza hano washyize ku ijosi cyangwa hano hafi ku mutwe, ku buryo tension y'amaraso na stress bigerageza bikagabanuka. Nabyo ubushakashatsi bwerekanye yuko bishobora kumufasha kugabanya iyo myuna igiye kubleedinga nyine iyo myuna, bikaba byaza kwiheza utarinze kujya kwa muganga. Ubwo ni ibintu bitatu ushobora gukora uri mu rugo. Icya mbere ni uko niba ubonye ari kubleedinga cyane, ufata akabase aba ariko ayo maraso atakaramo just in case, nurangiza umureka amere gutya, noneho nurangiza ufate kuri aka kantu, bishobotse ubonye iyo barafu uyifate ushyireho hano ku ijosi hano inyuma gutya, ushyire ku ijosi. Noneho ibyo byose nibyanga kumufasha
noneho mushobora kujya kwa muganga. Hashize nk'iminota 30 ubona umuntu akivirirana nta gahunda yo kugabanuka kuko kuvirirana ihari, ubundi bishobotse mwagera ku bitaro bibegereye kugira ngo babafashe. Iyo mugeze ku bitaro noneho icyo bakora mumaze kubona yuko ari imyuna, barareba bakamenya niba ari ya myuna y'imbere cyangwa ari imyuna y'inyuma cyangwa ari byose, kuko umuntu ashobora kugira byose. Noneho iyo bimeze gutyo sasa kwa muganga igihe bagukorera icyo bita nazo parking cyangwa gufata nk'utugoze udupamba bakagenda badushyiramo badupanga neza. Hano ari tekinike bakoresha barayizi, noneho bagapanga neza ahantu bari kuvirirana n'ahandi inyuma. Bashobora gukora icyo bita posterior nasal parking na anterior nasal parking, byose kugira ngo bagerageze guhagarika ya myuna iri kuvirirana yanze kugera. Ubundi barangiza bakamukorera n'ibindi bizami kugira ngo barebe niba nta kindi kibazo cyo mu maraso asanzwe afite, nka za ndwara nyine zituma amaraso atavura ngo abashe guhagarara. Kuko buriya iyo ucitse igisebe bisanzwe uzarebe amaraso asa nk'akomera agafunga icyo gisebe ku buryo yaba bagiteri zo hanze zitinjiramo, ariko noneho n'igisebe gihagarike kugira gusohora amaraso nyine cyangwa kuvirirana. Naho rero mu myuna naho niko byakomeje kumera, kuko basa nk'aho ari igisebe yagize umuntu uza mu mazuru nyine muri twa dutsi dutoya two mu mazuru. Rero iyo ibyo byanze kwa muganga nabo bafite n'izindi tekinike bagenda bakoresha, kubera ko hari n'ibindi byo muri basa nkaho byo muri surgery navuga, byo muri operating room bashobora gukoresha icyo bita kotari. Aho n'igihe umuntu byanze neza noneho baragenda bagafungisha utwo dutsi dutoya turi kuvirirana, bakadufungisha icyo bita kotari. Akaba ari akantu kameze nka electricité bagakozaho ku buryo bagenda badufunga neza. Ako kantu gafite electricité gafite ububasha bwo guhagarika hemostase, bwo gukora hemostase. Ibyo byose nyine ni igihe ibindi byose byanze nyine, aho ni kwa muganga. So ubundi imyuna ni ikintu kiri serious ku bantu bamwe, kubera ko uramutse ufite nk'izo ndwara z'amacoagulopathies ugomba kuba uzwi, kuba waripimishije nibura hakiri kare, kubera ko ashobora no kuba atari cyo gisebe cya mbere uba ucitse mu buzima, atari ko kuvirirana kwa mbere uba ugize, kubera ko abantu bagira coagulopathies nubwo yaba ari umukobwa ashobora no kuvirirana mu mihango, akavirirana bikabije kurusha ibisanzwe. So iyo bamuzi bamufasha bitewe n'iyo ndwara noneho arwaye, icyabuze mu maraso, niba ari icyabuze mu maraso cyangwa ikitagenda neza bakagisimbura, byose birahari uburyo bwo kubafasha kwa muganga. Murakoze rero, uno munsi nagira ngo tuvuge kuri icyo imyuna, kubera ko dukunda kuyibona ahantu henshi ntitumenye uko twayitwaraho. Ubu noneho turabimenye, nizere yuko iyo information izabafasha mu buzima bwanyu no kuba twafasha bagenzi bacu bagira ibibazo nk'ibyo by'imyuna, kubera ko ubundi abantu barwara imyuna hari igihe aba atari ubwa mbere cyangwa bisa nk'aho ari ibintu bisanzwe biri chronique, ukuntu babana nabyo babyakiriye, ariko noneho ubu tuzi kubafasha. Murakoze cyane rero, musubscribinge muri kumwe nanjye Tuyishimire Prince, nawe ubutaha.